Ninjye utereta abandi barabeshya. Ubona icyana ashaka uve kuri bya bindi byawe ntajya amenya biba bifite iminwa wagira bigira mu matwi. Man, iki cyana ko mbona kiri mu kazi. Man, tripavera bya dana. Iki ni cya kindi duherutse kurarana wagiye. Ipigira simu se man kize nkirebe man. Sha yereke man. Ago sha ibintu cyankoreye ahantu kirarya wa munyarwanda we. Man, iki cyana ni neza ariko. Nkabona iyo nda. Do. Urarya utabibona gutya. Ibintu byose biri mu gifu wabishyizemo se? Dore aya mata ni yatumye yazana. Ubu gutya kinyemera kubi rwose. Hako ni nabyo man ngiye mba ndinze nabushona se bro. Saza uriya kabisa. Man kiranyemera byatari jama. Yewe ariko ubwo bwanwa bumeze nabi munyarwanda. Wabuma. No. Bwanwa se shawo. Aka abakobwa kuki batakwemera wowe? Cyo kiguhamagaye. Wamunyitabe koko. Kandi yahamagaraye nta gitsindi. Ngira nta kibazo, ngiye nta kibazo. Ako ariko ashaka kwajya kumbwira ibintu byiza. Allo. Allo. Oui. Chérie bite? Ni byiza chérie. Amakuru. Ni meza. Chérie maze ndagukumbuye. Nanjye ndagukumbuye byatari wansubiza. Uri mu rugo? Mu rugo? Uwo uri he? Mbwira uri mu rugo. Nari mpari. Nonaha. Umva nyine ukuntu byari bimeze kuza sha sinzi hoya nyine no ukandemera cyangwa se ko ntabikumbuye wambabariye koko. Mana we. None se ko ntacyo kurya gihari? None se utansanze ukasanga kibosi ntibya nta gitanda tukigira twebwe. Nta gitanda tukigira dusigaye turara kuri sima. Sima yacu yarabomaguritse nicyo kibazo. Yesu! Sima yacu yarabomaguritse. Ugeze he? Wamba nyine nta kibazo. Oh shit! Wasanga ameze neza gute se? None se iwanyu ubu niba ari kugushaka wagiye iwanyu koko watashye koko nyamara rugo imbwa zishobora gukurira aha ngaha hasigaye imbwa nyinshi. Urarara aho urarara aha ngaha atari ahandi, urarara ahandi atari aha ngaha. Ako uzujanye n'ibyo urya. Nimugoroba ce koko mana imbwa ko zakunjyana koko dusigaye turara amaguru ari hanze nge nta nubwo ndi mu rugo ikimenyimenyi nayo ndikubeshya. Mana we kandi nyine rwose kibongo nge narakubwiye sibyo nge gikonje kwisha kuze twe mu byo mugiye kuryama ibyo mukora nge ntabwo mpari sibyo mbabaye. Reka dusangane nanjye mfite ubwoba. Oya none se uza 5 wazingujije uzamugurira amandazi nibura akarya uza 5 sibyo mbabarira nukuri sibyo mbabarira kangura amandazi kuko urabona aba bakobwa b'iki gihe koko baza kugusura muri bibo baba bashaka iki koko nimba bakumbuye ibintu byacu bajya bajya kubishakira ahandi koko sibyo ngiye rwose iyangira ryako buryo bajya bahora baza kunshaka rwose ngiye none se izo 5 nyine mbwira nukuri pe gusa ngo ngwe 5 zizane manje 5 nayahaye bonse buriya na siriya mbwa bonse ariho bikuze mana we basi se ikibazo. Sinanamubwiye ko nyarakuburi kandi ntayo nyayo imvura yaguye ntabwo nanitse mwana. Ese nkari bizinukira kandi nutsa kubi nta mazi mperutse kunywa. Icyo cyana kiriye ko kitazi ko cyo nishakiye. Kubera kunyara ubu nyine nanze umwana ko kandi nawe urimbwa ntujya ungira inama ngo mve kunyara koko. Rwose ntabwo mvangira rwose ubuze. Ahubwo gihamagare tumve nimba cyaje. Okay, ibiryo byabwo arabirya aho nawe. Sawa pfe kuza ariko nawe murarara nanjye ntabwo turara. Urabiza amato. Nta kibazo. Kiza amato kabisa. Sawa. Ahubwo nahazi rwose. Wow. Karibu sheri. Amakuru se? Ni meza. Ngwino wenyine. Kugobera. Siko nawe ukombe. Se bebe ko ntera umugongo, hindukira. Se hindukira. Inzira y'ubukungu. Natwice. No, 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 no. Hey! Oh shit! Shiri ko nsomye wiruka. Nyina ngero nese ndashaka nsome neza. Yesu! Bebe none nsoma neza akakumbeshya. Murajya kandi ngaho. Oh shit! Bebe iki ni iki? Usigaye nsomera mu dupfukamunwa sheri. Kandi se ntabaho. Nukuri pe ngenda nagukunda ikimenyimenyi reka ngiye noneho nkwereke ikimenyimenyi sibyo? Ikimenyimenyi. Iri joro ari ubwo iri joro nigeze ngona. Oh shit! Ugeze ugona. Bebe ntabwo nabyumva. Oya ni ukuri pe. Usigaye wanga kunsoma akansoma mu dupfukamunwa. Oya, aho kugiye guhita utaha. Ngiye kuryama. Oh shit! Ahubwo nibagiwe. Mu cyumba cyanjye sura cyiza. Mbabwira nibagiwe kukubwira. Ndahamara nk'iminsi itatu. Oh shit! Iminsi itatu. Nyine ikintu nari nabagiye kukubwira. Shitani igihe nshuka nijoro nkaba niryamiye nta n'ikibazo nararanye nta n'amazi nanyweye. Igihe niryamiye neza nta n'ikibazo nkajya kumva ikintu kimeze nka shitani kiraje kimfasha agapipi. Shitani wandetse ntiyumve igakomeza ikagafata. Bati shitani ujya wiyenza ikagafata ikabinkozeho. Waretse ko ndashaka kunyarira ijoro ngo nyara nkaba ndanyaye da njye nkaba ndanyaye. Shitani ni ukuri pe njyewe bijya bincika ni ukuri. None ga shitani inamara kunyara igafata amashuka ikayatosanya n'abizi nkabyuka nsanga ninyariye. Yesu! Ntabwo njya nyaranjye ubundi sibye shitani. Ubwo noneho ubwo nari usanga akatose. Ese nyimbarana nawe ryari? Umva mubwira ahubwo. None ko uyu munsi none ngiye kumara iminsi itatu hano sibyo? None se shitani ntizajya inshuka turi kumwe. Oya nzajya nzayitokesha. Nuko tuba turi kumwe ntabwo izajya igushuka. Dushaka kumara nawe iminsi itatu. Shenge nari nkukumbuye. None se hari n'ikindi kibazo. Hari nk'igihe tuba turyamye tukajya kumva ibintu by'ibibwa biramutse. Kabikinjira. Kandi iyo bibonye umukobwa ibintu bimukorera. Angana umukobwa waheruka nako ntabwo ari wanjye yari uyu nguyu. Ahubwo kwari kwararanye yararanye n'uyu. Ako ngiye nigendeye ntabwo nyanguca inyuma. Ibibwa biraza biramufata. Uzi ukuntu byamuriye? Byamuriye ahantu hose biramushwanya. Ubwo rero urumva ibyo ntabyihanganira. Sheri kamubwira ko tunye twebwe iwacu twabaye dutunze imbwa nyinshi. Ntabwo ngiye imbwa ngiye imbwa ziranteye. Ziragutinya. None ntabwo ziza zonyine. Zizana n'akagwe gato, akagwe k'akarabo gafite uburabo ahangaha gutya, akagwe gafite ubuhembe. Ngo yajyaga izi iwacu rimwe na rimwe ikanamerekeza mvuye guhaha, ubwo urumva ngiye imbwa ntayitinya. Ibi noneho iyi mbwa ibiba biri inyuma, intare imwe nziza y'igishishe. Yo noneho ku mukobwa ihita igushanyaguza. Sheri impamvu nyinshi ngenda ndamara iminsi itatu hano, niba ngombwa nzamara n'itanu. None se ku mbwa bagiye kukuryamisha ngiye ndaje. Nese sheri waje. Ngiye ndashaka kuryamana nawe. None se koko buriya ashaka aho agiye. Nese nikuryama dukora iki? Nikuryama dukora iki? Ndakuremera ariko se nabona ko ndi bukuremera. Wandemera ibitotsi? Ndetse ubwo shitani urumva uri bugaruke ngo ikubwire ngo nyara. Ndayitokesha. Kandi ngenda kunyara, sinyara, sinyara. Anyara ku buriri. Aranyaraho. Seri ari ukunyare. Yesu! Turamuranjika. Turakuranjika. Urabyemera? Hariya rwari botike bacuruzamo isukari, turasaba ishashi ndakuranje. Nyara hose ibyo. Ngenda abantu iminsi 3 hano, niba ngombwa nzamara n'itanu. Ngewe nyayo umera nk'uwarohamye, uza ujya ngo munabare munabare. Nge inkari zanjye zirindwa mubi, zirindwa mubi inkari zanjye. Ushaje ko wongera amarengerwa. Ibyo byoroshye utazinyweye. Mba mubwira. Niyo nazima sinukunda se. Ubwo rwose noneho ikindi kibazo kibi cyane nari nabagiye kukubwira, nge ngira inda mbi cyane, buriya yananiye. Mba. Ngewe ngira inda mbi yananiye, ndarya ntibagire n'ibyo babona. Okay, nimba uryamye byiza. Ese wazanye iki cyo kurya ko nari nanabyibagiwe? Ubundi urarya ibyangaho ryikije rwose, ntabwo dukiranuka, si byo ryama yazanye ibyo Ibyo kurya. Nta nubwo twigeze duteka. Ngo mwatetse? Seri kabisa. Njye si ibyo ngibyo ugira ngo naje kurya cyangwa naje kureba chéri wanjye. Umukobwa ni gatuma n'ibiki none se? Ikindi none bagiye kukubwira, rutura rutura kibi cyane, kibi cyane, hano hari inkuba yaga, abantu bafite imisatsi irimo ibi bintu yigufashe. Nditega nambara ingofero. Iri he? Umuntu udafite ingofero yita imwasa, nta mikino, ingofero yita imwasa. Si yo, si ingofero. Iyo nabyitiranyije n'amarineti rero, ikubita ku maso n'igici nayo. Iyo udafite Chéri, izo mpamvu zose uri kumpa ntazo numva. Ikindi noneho nari naribagiwe kukubwira cyo cya rutura rwose, nta n'igitsina gira ubundi nakubeshya. None None si se nyazi. nyasi.